Atangira biragora, ahura na challenges nyinshi cyane ku bintu umuntu ataramenyereye. Uyu rwiyemezamirimo ati: "Gutangira biragora." Yego biragora, ariko birashoboka. Ubu mu ntambwe y'iterambere u Rwanda rukatajemo, BDF ifite umwanya ufatika mu gufasha abashishikajwe no guteza imbere imishinga, kuyinoza, kubishingira ku ngwate, kubafasha kubona ibikoresho n'ibindi. Uyu ni Mukantagara Rosine, umwe mu rubyiruko wakamiwe ku mata ya BDF. Yarishingiwe, ashobora kubona imashini zisya imyaka. Turi mu murenge wa Bushenge mu karere ka Nyamasheke. Uburyo namenyemo BDF, nakurikiranye amakuru ko abandi bagendaga bayivuga, ngira amatsiko, negera ababishinzwe, turaganira, mbabwira ko mfite umushinga nshaka gukora. Barambwira ngo mubagezeho, ndabibabwira, bumva ko ari ibintu bishobora kuba byakunda. Barambwira kugana ibigo by'imari, nifashishije SACCO, Umurenge SACCO. Bansabye kwerekana umushinga, ndawubahereza, barawureba. Ku mafaranga natse ntabwo nyine, BDF yaramfashije cyane, yanyishingiye 75, ngewe ntanga ingwate ya 25%. Ngura zino mashini eshatu: irakobora, iyi irasya imyumbati, iyi isya soya. Noneho ndakora cyane nyine nk'umuntu ushaka kugira aho agera, nguramo kariya kamashini k'isombe kanasya n'ubunyobwa, ndi no kubasha kwishyura. Nza kugura n'ingurube ebyiri n'andi mafaranga ngenda nifashisha mu buzima busanzwe. Mfite abakozi babiri, ariko nanjye ndakora, tuba turi gufashanya kuko mu gitondo haba hari abakiriya benshi cyane, benshi. Nyuma yo kwishyura ndateganya kubikomeza, ni ukubikomeza nkagura, nkagira amadepo, nkaba rwiyemezamirimo uhamye. Nifuza ko nazangemura n'ibigo by'amashuri. Uhagarariye BDF mu karere ka Nyamasheke aravuga ibisabwa kugira ngo uhabwe ubwo bwishingizi ku nguzanyo. Ubundi muri rusange ingwate ni produit twashyizeho nk'ikigega BDF, irebana na ba rwiyemezamirimo bashaka amafaranga yo gukora imishinga yabo, ariko bakaba badafite ingwate zihagije. So icya mbere ni uko abo bantu bagomba kuba bakorana n'ikigo cy'imari. So BDF icyo ikora, izakira ubusabe, kuko ubusabe ni ikigo cy'imari kibwakira. Yamara kwakira ubwo busabe, bakanaliza umushinga we, bakabitohereza muri sisiteme. So natwe icyo dukora, turareba kuko uwo mushinga nimba wunguka, tukajya tuhawishingira. Aranakomeza avuga uko BDF yakoranye n'uyu Mukantagara. Ni umwana w'umukobwa yari yarangije amashuri, ariko akora akazi k'ibiraka. So yabonye inguzanyo ya miliyoni 2, tumwishingira ingwate ifite agaciro ka 1,960,000. Yego. So uwo mukobwa kuva icyo gihe yahise aguramo imashini zisya. So icyakora we mu gihe cya saison agura stock y'ibigori cyangwa se imyumbati, noneho akazajya asya, agurisha abakiriya biwe. So urumva umwana w'umukobwa kuba yaratinyutse agatangira kwikorera ibintu nk'ibyo ni intambwe ishimishije. Sinavuga ngo muri Nyamasheke niwe wenyine twahaye ubwo bufasha bw'ingwate, ariko nkurikije imyaka afite n'ukuntu yarabayeho, mbona ari ikintu cyiza. Mukantagara Rosine, nk'umaze kumenyera gukorana n'ikigo cy'imari ndetse na BDF, arashishikariza urundi rubyiruko gutinyuka bakabyaza umusaruro ikigo BDF leta yashyizeho, urubyiruko rukaba rugifitemo umwihariko. Mpereye aho navuye n'aho ngeze, ni uko nashishikariza abana b'abakobwa kwitinyuka, bakumva ko akazi kose kababyarira inyungu bagakora, kandi ikindi bakagana BDF. BDF irabafasha, ibagira inama ku byo batekereza. BDF ifite opportunities cyangwa se ifite amahirwe menshi, ariko bisaba icya mbere uwo muntu agomba kuba byibuze yateye intambwe akorana n'ikigo cy'imari. So nabashishikariza gutinyuka bakaka inguzanyo muri banki, noneho natwe tukazabishingira kuri izo nguzanyo zabo bazaba batse muri izo banki. Ntibikiri ngombwa kuyoboza inzira. Wageze kuri banki cyangwa ku kigo cy'imari, uba wageze kuri BDF. Ni muyigane rero ibafashe kunoza imishinga yanyu kandi bishingire, mubone inguzanyo mwiteze imbere.